Red Blue JD. Ni ibisanzwe yuko mu buzima bw'abantu hariho igihe kigera maze bakajya mu rukundo. Iyo umaze kwinjira mu rukundo warangiza ugatangira gukundana n'umuntu, ubuzima bwawe wumva yuko ari ubwe kandi n'ubwe bukamera nk'aho ari ubwawe, gahunda zawe zose ukazimubwira kandi nize nazo bikagenda gutyo, inshuti zawe zikamumenya kandi nize zikakumenya. Bigera rero ahantu maze ukumva yuko uwo muntu agize igice kinini cy'ubuzima bwawe kandi yuko umuhombeje bisa nkaho waba wibuze. Ku mpamvu nyinshi cyane rero zitandukanye, hari igihe n'umukunzi wawe mujya mushwana mukabwirana nabi cyane cyangwa se mugafata umwanzuro wo gutandukana, ariko wenda utungutu tukaba ari utuntu tworoshye mwakongera wenda gukosora. Hari igihe rero kuno gutandukana n'umukunzi wawe biba bivuye kuri we kandi ubuzima bwe ukabona yuko bukomeje, ukabona mbega bisa nkaho nta n'icyabaye kuba wowe ndetse n'umukunzi wawe mwaratandukanye. Muri kino gihe rero ni ibintu bikomerera cyane uwanzwe, kuko usanga wafashe icyemezo cyo guhagarika urukundo we ntacyo bimutwara, ndetse akenshi abana afite impamvu cyangwa se afite undi bakundanaga uwanzwe batarabizi. Muri kino gihe rero birumvikana yuko ari ibihe bibabaza cyane, kubera yuko nkawe wanzwe uhita utangira gutekereza yuko wa undi mwakundanaga atanigeze gukunda, ndetse ugatangira kongera kurwana kugira ngo urebe yuko mwasubirana. Ahangaha rero niho usanga utangiye kwiruka inyuma y'uwari umukunzi wawe, ugasanga utangiye kumurira iruhande, ugasanga utangiye kumuhamagara cyane ndetse no kumwereka mu buryo bwose yuko umwitayeho, cyangwa se ko wakora buri kimwe cyose gishoboka ngo mwongere gusubirana. Ibi ngibi rero bikaba bikurura kenshi kwiheba cyangwa se kwiyahura nk'uko bamwe bakunze kubigenza. Nyamara ariko ugendeye ku binyamakuru byinshi byanditswe n'abahanga, ukagendera ku nyandiko nyinshi z'abantu bavuga ku rukundo, usanga yuko ibi ngibi ari amakosa akomeye cyane. Urugero, ugendeye nko ku binyamakuru byinshi bitandukanye birimo Psychology Today, ikinyamakuru Love Now ndetse n'inyandiko y'uwitwa Gary Chapman, akaba ari umuhanga mu rukundo mu nyandiko ye ku miterere y'abantu mu rukundo. Ibyo byose byerekana uburyo wakabaye witwara nyuma yo gutandukana n'umuntu mwakundanaga, cyane cyane iyo ari we byavuyeho. Izi nama zabo rero kuzikurikiza bikaba bituma uwo mwakundanaga rutangiye kukwiyemera, ahubwo ari we none utangira kukwiruka inyuma, akenda gusara ngo wongere umuha amahirwe yo kuba mwasubirana. Nyuma rero amahitamo amara yawe, aho uyibona byakunda mushobora kongera mugasubirana, ariko kandi nabwo wabona bitakunda rwose ukikomereza ubuzima bwawe, ariko kandi umusigiye kwicuza. Izi nama tugiye kubwira zose uko ari 12 rero, mbere yo kuzitangira nabanza ngakubwira ko rwose atari ibintu byoroshye kuzikurikiza, ariko kandi kubikora nakwizeye ko rwose bizatanga umusaruro mwiza cyane. Bizakugora, ariko kandi inyungu zabikuramo nyuma uzabona yuko ari ibintu byari bikwiriye. Uri kuri Red Blue JD, ukaba ugiye kubana nanjye Abayo Yvette Sandrine. Ikintu cya mbere ugomba gukora nyuma yo gutandukana n'uwo mwakundanaga kandi ukamusigira kwicuza gukomeye, akaba yanatangira kukwiruka inyuma, ni ukwiha umwanya wawe wenyine, byanagushobokera ugakora meditation cyangwa se gutekereza ariko mu buryo bwiza. Iki ngiki nicyo gice cya mbere kiba gikomeye nyuma y'uko umuntu atandukanye n'uwo bakundanaga. Kubivuga birumvikana, biba ari ibintu byoroshye cyane, gusa ariko kubikora byo biragora. Nyuma y'uko rero utandukanye n'uwo mwakundanaga ari we bivuyeho, abatekereza yuko ugiye gukora ya makosa twabonye haruguru yo gutangira kumwirukanka inyuma, kwiruguririra imbere ye cyangwa se kwinginga ngo musubirane. Gusa ariko iyo wihaye umwanya wawe ndetse ugatuza, ubutsinzi ikizamini cya mbere cyo gutuma mwakundanaga kwibazaho, agatungurwa n'uburyo usa nkaho nta n'ikintu na kimwe bikubwiye. Ikinyamakuru Psychology Today cyanditse yuko nta muntu n'umwe wanga kumva cyangwa se kubona ko yitaweho, ari nabyo rero uhita bibaza cyane uyu nguyu mwatandukanye kuba utarimo kumwirukanka inyuma cyangwa utarimo kumurira iruhande, maze agatangira kwibaza icyo yakora ngo umusubirane. Ahangaha ubuteye intambwe ya mbere nziza cyane. Icya kabiri ugomba gukora nyuma yo gutandukana n'umukunzi wawe ari we biturutseho kandi kugira ngo azicuze, ni uko ugomba kugerageza kurira ariko kandi wiherereye, uri wenyine cyangwa se none ni wakabije, ukaba waririra imbere y'inshuti yawe magara, ya indi neza uzi ko itazagutenguha, wa wundi utazagenda ngo abwire uwo mwatandukanye yuko wirirwa urira. Impamvu usabwa kurira kandi rwose nta n'icyo bitwaye, ni uko yakomeretse cyane cyane mu rukundo, uba ushaka kwibagirwa ibyabaye byose ndetse no kwiruhura umutwaro w'agahinda, aho rero icya mbere kikuzamo byanze bikunze ari ukurira. Abahanga bavuga yuko kurira ari inzira ituma umubiri urekura amarangamutima kandi igafasha gutuza nyiri ukubikora. Irinde rero gufata cyangwa se kwikomeza ngo nurangiza wange kurira, kuko iyi ngiyi ari indi ntambwe izagufasha kwiyakira ku byabaye.
burya kandi iyo wabashije kurira wiherereye bikaba binatuma niyo wahura na wundi mwakundanaga uba ukomeye cyane imbere ye, bityo bigatuma atangira kwibaza ati ese uyu muntu yabaye iki, ko nari nzi yuko mu buzima bwe akunda kurira, ni ukubera iki nta kibazo na kimwe afite none. Numara kurira byanze bikunze kuzatangira kurira umeze ndetse no kuzasoza kurira umeze, muzaba muri abantu babiri batandukanye, kikaba ari ikintu kizaguteza intambwe ikomeza kujya mbere yo gutuma mwakundanaga atangira kukwibazaho cyane. Icya gatatu, shaka ibintu wugiraho. Nta muntu n'umwe ku isi wigeze uvuga yuko gutandukana n'umuntu mwakundanye ari ibintu byoroshye cyane. Impamvu ni uko akantu kose gashobora kukwibutsa yuko watandukanye n'umukunzi wawe, aho uri kujya ukaba urimo kuhasanga ibintu byinshi bimukwibutsa, hakaba hari indirimbo nyinshi mwakundaga kumva ariko uyu munsi yuzumvisha rwose wumva wenda kurira. Niba rero ushaka kwibagirwa, shaka ibyo uhugiramo kuko nuba uri muri byinshi utazabona umwanya wo gutekereza ku byahise cyangwa se ku muntu mutari kumwe. Ahangaha rero ukaba wajya nko gusura abavandimwe n'inshuti, ukaba wasohoka ukajya muri za parike, ukaba wajya kwirebera filime ukunda, ugakora siporo hamwe na buri kintu cyose uzi kizatuma ubasha kwihugiraho cyane, kugira ngo utazafata umwanya wawe utangira kumuhamagara urimo kurira umubwira ngo ndagukumbuye. Nabona yuko wihugiyeho kandi ko wishimiye ubuzima bwawe, bizatangira gutuma yibaza ati ese uyu muntu ko ndeba nta kintu na kimwe ari kumbwira cyangwa ko atari kumpamagara ubundi yigeze ankunda. Ibi ngibi nabyo ni uburyo bwiza cyane bwo gutuma uwo mwakundanaga atangira kugutekereza. Icya kane, tangira rwose umukure mu bantu bafataga nk'ab'ingenzi. Birashoboka yuko rwose mu buzima bwawe bw'urukundo umukunzi wawe hari ibintu byinshi wamwitabazagamo bigukomereye. Hari ubwo wenda yagufashaga nko kubona amafaranga kandi wenda bikanarangira atayakwishyuje birumvikana. Hari ubwo ibikoresho byinshi utunze ari ushobora kuba warabikuguriye, cyangwa se nanone imyenda myinshi ufite ari umukunzi wawe wayiguze. Banza rero muri cya gihe urimo cyo kwihugiraho wumve yuko nubwo mugiye kubaho mutari kumwe atari ko kurangira ku isi yawe. Umva ahubwo ko nyuma ye ubu ngubu tuvugana ari cyo gihe cyawe cyo kwigira ndetse no kurwana ngo ubashe gutera imbere. Ndabona yuko mu gihe wamusabaga nk'igihumbi buri cyumweru utarimo noneho kubikora, bishobora kumushimisha nibyo koko birumvikana, ariko kandi nanone bizanatuma yumva yuko nubwo adahari rwose ubuzima bwawe buzakomeza kandi bukagenda neza cyane. Icya gatanu, igire nkaho ubohotse ingoyi ye, wishimira ubuzima cyane kurenza uko ari imbere mukiri kumwe. Mu nyandiko ya Gary Chapman avuga yuko iyo umaze kwangwa n'umuntu ahita atangira kumva yuko ugiye gucupira ndetse no gusa nabi cyane kandi ukicwa n'agahinda. Gary Chapman mu nyandiko yakomeza avuga yuko mu bintu wakora mu kwereka umukunzi wawe kudashobora gucupira harimo kwambara neza cyane, koga ndetse no guhumura kandi ugakora siporo. Uko uzita kuri ibi ngibi bikaba bizatuma ukomeza kugenda nawe ubwawe wikunda, ubone kandi abakubwira yuko urimo gusa neza cyane. Aho ibyo ngibyo uko bizagenda byiyongera bizakomeza kukuzamurira icyizere kandi bituma ubona yuko burya wundi mwatandukanye ari we waguhombye kurenza uko we wamuhombye. No ku ruhande rwe rero nawe azatangira kumva amakuru y'uburyo usigaye umeze neza kandi ko ubuzima bwawe bwakomeje, hanyuma atangire yibaza ati ese nakora iki ngo runaka yongeraho umukunzi wanjye ko abantu bambwira yuko asigaye ameze neza. Iyi ngiyi rero nayo izaba ari intambwe nziza cyane ikomeye yo gukomeza gutera imbere. Uzirinde ikosa rikunze gukorwa cyane cyane n'abakobwa, aho iyo bamaze gutandukana n'abakunzi babo aribo babanze kenshi bakunze kugenda bakicara ahantu bakirirwa barira, bagafata udufoto tubabaje, bagafata mbega ibintu bidashobora gutuma basa neza imbere y'abandi. Nyamara iyo umeze neza cyane rwose biba ari ibintu byiza cyane kandi bituma wundi mwakundanaga atangira kwicuza. Uburyo bwiza bwa gatandatu bwo gutuma uwo mwatandukanye atangira kukwifuza hamwe no kugukumbura, reba mu buryo mwahura uri kumwe n'umuntu yangaga mugikundana. Burya mu rukundo kuko habamo gufuha kwa hato na hato, uba uzi neza umuntu umukunzi wawe wenda ahora agushinja cyangwa se ahora kwiyama akubwira ko adashaka kujya guhura n'uwo muntu. Ni umuntu rero uba utuma umukunzi wawe agira umutekano muke cyane mu rukundo. Nyuma yo gutandukana n'umukunzi wawe rero, iki ngiki ni igihe cyo kuba wakwifashisha wa muntu umukunzi wawe yangaga kugira ngo atangire yongera bitekereze. Wajya nk'ahantu uzi neza yuko umukunzi wakunda gusohokera cyangwa se yuko ari buze guca, hanyuma wowe na wa wundi mugakora uburyo mumunyuraho kandi mukabikora mumwereka yuko mwishimye. Byaba byiza ariko ahangaha mugenzi wawe wabimubwiye kugira ngo atazakurakarira yuko wamukoresheje mu mikino yanyu. Gusa ariko ahangaha ku rundi ruhande ugomba kwibuka yuko iki ngiki atari igihe cyo kujya mu basore cyangwa se mu bakobwa. Ugomba kuzirikana yuko atari igihe cyo kujya mu mico mibi ukunde bereka wari umukunzi wawe yuko wakomeza kubaho adahari. Ni ibintu ugomba gukora witonze cyane kandi ukabikorera impamvu, nta nubwo ari n'ibintu rwose bigomba kuba bigufasheho.
iki mbwiye bizagufasha rero nuko bizatuma wandi wari umukunzi wawe arakara atangire kwibaza ati ese ubundi kumbe nari mbahaye umwanya. Ibyo byose rero bizatuma ashaka kumenya amakuru mu by'ukuri, hanyuma namara no kuyamenya asanga yuko mu by'ukuri wa muntu mutanakundana. Byose bizaba ari ibintu bikomeza kumugusunikira. Ikintu cya karindwi ugomba gukora ni ugukoresha imbuga nkoranyambaga neza cyane, cyangwa se nanone ukazirinda, wanazikoresha ukazikoresha kubw'impamvu yumvikana. Burya mu buzima bwacu ikintu cyose upostinze gitanga ubutumwa, ariko kandi bitewe n'abakibonye. Rero imbuga nkoranyambaga ni ikintu ugomba kwitondera cyane, kandi ukirinda kuvuga ububabare watewe n'umukunzi wawe ubicishije ku mbuga nkoranyambaga. Irinde kuvuga yuko utazongera gukundana ndetse n'ibindi nk'ibyo. Aho kugira ngo rero upostinge bene ibyo bintu, ahubwo shyiraho wenda umuryango wawe ndetse n'inshuti zawe cyangwa se abandi bantu wishimira. Shyiraho amafoto yawe wishimye, ugaragara neza cyane bikomeye. Iby'agahinda bireke, bikomeze rwose bibe ibanga ryawe. Bizatuma wari umukunzi wawe atangira kwibaza ati ese uyu muntu uko ndeba adafite ikibazo, ubundi mu by'ukuri yaba yarababajwe yuko njyewe nawe twatandukanye. Nari nzi ko namwanze none akaba agiye kubabara, ariko kandi ndabona yishimye. Ni intambwe nziza rero yo kuba yakongera kwifuza kwinjira mu buzima bwawe, ndetse no kuba yakongera kugusaba amahirwe ngo musubirane. Ikintu cya munani ugomba gukora mu kwereka umukunzi wawe yuko yahombye cyangwa se ko yagukumbura ni ukugira ibanga ry'ubuzima bwawe. Hari igihe uba ukundana n'umuntu hanyuma mwatandukana agatangira kwigira nk'aho abaye umuzamu wawe, agahora ashaka akantu kabi wakora ngo akavuge, cyangwa se nanone abifate nk'impamvu yo kuba mwaratandukanye. Nikosa ribi cyane rero kuba wamuha uruvugiro ugatuma abona aho atangirira kwiha. Kora uko ubashije kose namenye ubuzima bwawe, kandi nanagira icyo amenya ugerageza amenye ibyiza gusa, ibibi byawe bikomeze bibe nyine ibanga ryawe. Kandi byaba byiza unabyirinze kuko nta n'impamvu rwose yo gukomeza kubikora. Ibi ngibi rero usibye yuko bizanazana wa mukunzi wawe wakwanze, ahubwo bizanazana abandi bantu b'ingenzi mu buzima bwawe. Burya kugira ibanga ry'ubuzima bwawe ni ikintu cyiza cyane kuko binagendana no kwiyubaha. Nawe bitandukaniye no kwiyubaha rero, kuko nugira ibanga ry'ubuzima bwawe nta muntu uzapfa ko kwinjira, kuko ibintu byawe bizaba nyine ari ibyawe nta wundi mubisangiye. Ikintu cya cyenda ugomba kuzirikana ni ukudahubuka mu gihe cyose watandukanye n'uwo mwakundanaga. Mu gutandukana n'umukunzi wawe haza abasore cyangwa se abakobwa benshi, yewe muri aba ngaba harimo n'abandi wari waranze. Iki ngiki rero ni igihe uba ugomba kwitondera cyane, kuko akenshi aba ngaba harimo ababazanywe no kugukina ku mubyimba, kugutesha umutwe cyangwa se kugufatirana. Kubitondera rero kandi ukabanza gutuza ngo udahita wirukira mu rukundo, ni ikintu cyiza kizagufasha cyane. Uba ugomba kwitonda kuko abaza bose aba harimo n'abakuryarya. Ikintu cya 10 ugomba gukora, gerageza kwisuzuma nka nyuma y'amezi 3 mutandukanye. Nibyo koko umaze igihe kinini utandukanye n'uwo mwakundanye, mwabwiranaga buri kimwe, mbese buri umwe yumvaga ko ubuzima bw'undi butabaho adahari. Ariko se nanone banza bibaze bino bibazo uti ko maze amezi 3 ntandukanye n'umukunzi wanjye ndamukumbuye, birashoboka yuko rwose umukumbuye. Ibaze wenda kino kibazo nanone, ese koko nahombye bingana iki tutari kumwe? Nusanga uko warahombye ibintu byinshi, ushobora kongera gutekereza kumuha amahirwe. Ariko nanone nusanga nyamara ibintu wahombye ari ibintu wakomeza kurwanira kandi ukazabigeraho, rwose nta mpamvu nimwe yo kuba mwakongera gusubirana. Ibaze kandi uti ese yitwaye ate muri kino gihe twaratandukanye? Yitwaye nk'aho abohotse cyangwa ahubwo yitwaye nk'umuntu ubuze ikintu cy'agaciro mu buzima bwe bwose? Ikinyamakuru Love Now cyanditse yuko uko wumva ukunda umuntu cyane, kenshi uba uhumywa n'ibintu bitanahari, ku buryo bwo gutandukana nawe ari ikintu cyiza cyane gishobora kuguhumura kandi kikakwereka ibindi bintu utari warahaye agaciro mu rukundo rwanyu. Birashoboka yuko rero kuba yarakwanze byari amahirwe cyane kuri wowe yo kuba nyamara yakwereka yuko uriya muntu atari ingenzi mu buzima bwawe. Ikintu cya 11 ushobora gukora kugira ngo umukunzi wawe azicuze kuba yarakubuze, cyangwa se nanone atangire nanone kongera kukwiruka inyuma, muca amazi ariko kandi mu kinyabupfura. Anga rero biri buze kujyana no kutitabira ibirori yumvaga yuko uri buze kuza kujyamo, biri buze kujyana nuko ahantu hose yarazi neza yuko uri buze kuza kujya, kuko nyine mwashoboraga kwahurira, uri buze kumutungura maze ntuhajye. Urugero wenda niba mufite nk'inshuti mwari muhuriyeho yakoze ubukwe cyangwa se anniversaire, ariko ukaba ubizi yuko uyu nguyu yahoze ari umukunzi wawe byanze bikunze ari buze kuza kujyayo, we bireke maze utanga impamvu yo kutaza kwitabira hakiri kare. Nagiye akakubura, azifuza kumenya amakuru yawe, agira amatsiko menshi cyane y'ibyabaye.
ahangaha kandi uzakora uburyo amenye yuko wari wishimye aho wari uri, kandi wenda binagushobokeye uzategura ibindi birori. Icyo wakora cyose gituma kwibazaho ni ikintu cyiza cyane cyo gutuma gukumbura, yifuza kumenya aho uri ndetse n'amakuru yawe. Ibi kandi uzanabihuze no kwanga kwitabira ubutumire bwe, ubikore nta gasuzuguro karimo, ariko nyine ntiwitabire ibintu byose arimo kugutumiramo. Naramuka guhamagaye reka mubere ikigerageza azicuza. Bwa mbere wenda guhamagaye ushobora kumwitaba, bwa kabiri witabe wumve ko ibintu agiye kukubwira byihutirwa, ariko kandi niwumva bitihutirwa umubwire ko ubuze cyane kuza kongera kumuhamagara. Ibi ngibi ubikorana umutima mwiza kandi ucishije bugufi, kuko n'ubundi usanzwe ubikora iyo uhuze bya nyabyo. Uyu wahoze ari umukunzi wawe ari buze gutungurwa n'ibyo uri gukora, ategereze yuko uri buze kuza kumuvugisha, ariko kandi ntubikore ugire nk'aho wabyibagiwe nubwo mu by'ukuri nta kintu waba urimo gukora. Nakwandikira umusubize hashize nk'umunsi cyangwa se amasaha 7, ndetse naramuka yongeye kuguhamagara wenda ugapfa kwemera kwitaba, ugerageze uri ahantu nko mu rusaku wishimye urimo guseka, uhita umukupa maze umubwire ko uza kongera kumuvugisha, ariko kandi nanone ntubikore. Nimwongera kuvugana akakubaza impamvu utamuhamagaye kandi ariko wari wamubwiye, uvuge ko wari kumwe n'inshuti zawe maze bikarangira wibagiwe, cyangwa se ko warebaga agafilime keza ukibagirwa, hanyuma umusabe imbabazi nanone umubwire ko uza noneho kwikosora ukamuhamagara, ariko nanone ntubikore. Ikinyamakuru cyitwa Psychology Today cyanditse yuko mu gihe ibi ngibi bikozwe neza bisaza mu rwego rukomeye uwo mwakundanaga, yaragize akabazwa nuko utakimwitayeho, akibaza yuko wenda uri mu rukundo n'undi muntu n'ibindi nk'ibyo ngibyo bitandukanye. Bikaba bizatuma yongera imbaraga mu rukundo rwanyu, atangire kugusaba yuko mwahura kugira ngo arebe niba yanabona icyahindutse mu rukundo rwanyu. Kino kintu cyo kwima umuntu ukunda kirababaza cyane ndetse kiranagora, ariko kirakora cyane mu gihe kizaza. Birashoboka yuko ushobora kugikora none ahangaha utekereza yuko ari ibintu bizoroha, ariko watangira kubikora bikahita bigukomerera. Gusa ariko nubwo bigoranye cyane, nubwo atari ibintu byoroshye kuba wakwima umuntu ugukunda, ni ibintu birimo kubaka ahazaza hanyu hakomeye mu buryo burengeje urugero. Ikintu cya 12 rero ari nacyo cya nyuma kizatuma byanze bikunze wari umukunzi watangira kugutekereza, kukwiruka inyuma cyangwa se kwicuza kuba yarakubuze, ni ugukora ariko kandi ushaka gutera imbere. Birashoboka yuko mu buzima bwawe wari umuntu wenda udafite iterambere, birashoboka yuko hanini wari wishingikirije ko mwakundanaga, ariko se watekerezaga yuko azakomeza kugukunda kandi koko ari gutyo umeze? Tangira rwose nubwo byaba bigoranye none ahangaha, ushaka ikintu wakora, ushaka uburyo wagerageza kwiteza imbere. Niba ari amashuri utangire kuyiga, niba utazi gutwara imodoka utangire kubikora, niba nta kazi ufite utangire ugashakishe, utangire winjire mu mishinga cyangwa se mu buryo ubwo aribwo bwose ariko bushobora kukwinjiriza amafaranga, cyangwa se bukaba bwatuma ubasha gutera imbere. Numara kugira ikintu runaka ugeraho, umukunzi wawe azatungurwa n'uburyo wabashije kubaho adahari, azatungurwa n'ukuntu atagutekererezaga yuko watera imbere, maze bimutere gutangira kwibaza ati nakora iki ngo runaka twongere dusubirane ko ndamaze kongera gutera imbere. Ahangaha rero uzaba utsinze rwose kandi mu rwego rushimishije. Psychology Today yanditse yuko uburyo wiruka ku muntu ariko gusiga mu gihe ukumwereka yuko ntacyo avuze ariko wakwirukankaho cyane. Tugana ku musozo rero, tugendeye ku binyamakuru twababwiye bitandukanye birimo n'icyitwa Psychology Today kita cyane ku by'imitekerereze y'abantu, ikintu kizaba kigezweho izo nama 12 numara kuzikurikiza. Niba koko wa muntu mwakundanaga yaragukundaga, ikintu kizaba kigezweho ahangaha nuko azaba atangiye kugarukira mu buryo bugaragara. Ahari wowe rero uzaba ukeneye umutuzo ndetse no gufata umwanzuro. Umutuzo ni ikintu wakwita yuko ari ingenzi cyane kurenza ibindi byose ushobora kuba wakora mu buzima, mu gihe wifuza yuko ari umukunzi wawe yakwicuza. Umutuzo ni uguha kwigirira icyizere, ni uguha kudahubuka, umutuzo uguha kwakira ibyagora abandi, mbega ni ikintu cy'ingenzi cyane muri ibi ngibi byose. Mu gihe rero uri mu bihe nk'ibi ngibi, shaka umutuzo kurenza ibindi. Igihe cyo kwiyakira ndetse no kwemera ibyakubayeho, dore ko kuba waratandukanye n'umukunzi wawe bitavuze ko ubuzima bugiye kurangira. Ugomba no gutegura uko ejo hazaza hawe hazaba hameze kandi hazaba ari heza cyane kurenzaho. Ntabwo ugomba kurambiriza mu bihe byahise kandi bitazagaruka. Oya wiheranwa n'amarira, niwe ugomba kwikorera umutwaro w'ubuzima bwawe busigaye. Izere yuko kandi hazaba umunsi umwe warangiza ukongera ukagira ibyishimo, nubwo muri bino bihurimo atari byiza namba. Kugira ngo umucyo uzongere ukumurikire rero, ukaba ugomba gushyiramo imbaraga zawe, ntabwo ari ibintu bizizana. Kuko tumaze kubikubwira, ibyo byose uko ari 12, nta kabuza wo gukundaga azatangira kugarukira gake gake, atangira kwereka yuko uri umuntu w'ingenzi cyane mu buzima bwe, ndetse atangire gushaka uburyo mwasubirana.
ahangaha rero nabwo uzongere wicare hamwe utuze wibaza uti ese koko birakwiriye? Nusanga bidakwiriye uzihangana ubabare ariko ukomeze urugendo wenyine, ariko kandi nusanga bikwiriye nabwo nta kibazo mwakongera mukiha amahirwe maze mugasubirana. Hanyuma rero nyuma ya kino gihe kitari cyoroshye mu buzima bwanyu, nimuramuka mugiye gusubirana cyangwa se ko ugahitamo yuko mugiye gutandukana, ugomba kubanza kwita kuri bino bintu by'ingenzi. Duhereye ko mugiye gusubirana, banza wumve yuko ugomba bwa mbere kugira intego. Menya yuko kuba ugiye gusubirana n'umuntu mwari mwaratandukanye atari ibintu byoroshye, ndetse niba uzi yuko ushaka ibizaramba, reka mwicare mubanze mu bihe intego, mureke gukundana buhumyi mutareba aho mwifuza kujya. Uko intego ubuzima bwawe n'umukunzi wawe, nako gutera imbere byoroha kandi byihuta cyane. Gushwana nibyongera bikaza nyuma ya kino gihe bizaba noneho bivuye ku mpamvu ikomeye, kuko nta kuzaba utaragize ku ruhande rwawe. Hanyuma rero noneho niba ufashe umwanzuro wo gutandukana n'uyu nguyu mwahoze mukundana burundu, menya yuko mu buzima ari ibintu utapfa guhindura. Ahangaha ntabwo ugomba guheranwa n'agahinda. Hari ibintu mu buzima bwacu rwose utapfa guhindurana mba. Banza bakire yuko ntacyo bari gukora ngo bihagarike. Emera yuko rero nta nicyo wabikoraho, ahubwo ureba imbere aho gukomeza guheranwa n'agahinda. Kwiyakira nyuma yo gutandukana n'umukunzi mwagiranye ibihe byiza mu rukundo rwose ni ibintu bigora abantu benshi, gusa ariko iyo ari ibintu byari bikwiriye biguha umutuzo, ugatekana kandi nta gushidikanya, birangira ubonye umuntu muzakundana ubuziraherezo, umuntu uzagukunda nyabyo kandi nawe ukazamukunda nyabyo. Tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu cya none, ariko kandi twaza kwishimira cyane ikibazo, igitekerezo cyangwa se inyunganizi. Wari kumwe nanjye Abayo Yvette Sandrine. Red Blue JD.